Mwaje kwirwa abakunzi ba Precision TV kinyi kiganiro Bahati Talk Show nje nkandi Bahati Kalisa ugiye kubagezaho kino kiganiro nkuko maze iminsi mbasezeranye yuko twakira abantu batandukanye hano kuri hano muri studio twabitse ni mutumirwa rero umaze kuhagera akaba ariwe tujye kuganira muri kino kiganiro muri gahunda kuguma mu rugo nkuko mubona rero mukora muze cyane yegereye hano tujye kuganira mbona wishimye cyane muraho Muraho neza. Amakuru yanyu. Amakuru ni meza cyane. Yego. Twibwirire witwa nde? Amazina yanjye nitwa Kayitesi Chantal. Kayitesi Chantal, urakoze kwitabira ubutumire bwacu hano muri studio za Precision TV. Twibwire uri muntu ki, umuntu ushaka kumenya Kayitesi mu magambo make. Urakoze cyane Bahati. Kayitesi ni umuntu ucisha make, ukunda abantu, uhora yishimye. Uhora yishimye. Nara sata tubwiye harya uri mariye cyangwa uri single? Bigaragara nto. I don't know. Ubaye ute mbese ya kuma mu rugo nyine ntahandi itageze nanjye yangezeho nkoresha uko nshoboye nkirinda tukaguma mu rugo tukiga ndetse n'ibindi bintu bitandukanye ubona se ko ibintu byose babifunze nta gusohoka nta kujya gutembera urabyakira mbese uguma mu rugo ya ndabyakira ubundi akazi kanjye ni ukujya kuri telefone nkavugana n'inshuti zanjye n'inshuti zawe none se ubwo ntabwo se nka sitire ushaka kwambara ushaka gusohoka uramenyereye gusohoka cyangwa uramenyereye kujya kureba inshuti zawe ubigenza gute se ni ukuguma mu rugo mbese njya kuguma mu rugo ubundi nyine ushaka gukora sitire urazambara ubundi ugafata ifoto ugasubira mu rugo mbese muri make ukoresha social media zawe ugafata amafoto nk'uko bisanzwe urakoze cyane indi Precision TV kiri ikiganiro Bahati Talk Show mwadukurikira kuri social media zacu zose Precision TV kuri YouTube kuri Facebook no kuri Instagram hose turiyo turi kumwe na Chantal hano mu kiganiro cyacu Kate waje ryari muri Amerika naje muri Amerika umwaka ushize mu kwa karindwi kuri 2027 yanduka ubwo nageze ndumva uri mushya cyane Amerika wibonye gute Amerika nari mfite amatsiko menshi ngira ibintu nka bibiri byagutunga ugeze muri Amerika ute expectingaga ikintu cya mbere ni ukubona nyine narahuye n'abanyarwanda icyo ni ikintu cya mbere icya kabiri ni ukubona nyine umva nyine imodoka mu rugo iwacu zirahari ariko uburyo nyine imodoka ari cyo kintu cyane cy'ibanze cya mbere nacyo kintu nyine cyane imodoka uri muri kazi zidasanzwe imodoka none se ntabwo ukumbuye mu rugo urambaza ibintu byanjye ndakumbuye cyane Kayitesi yakumbuye mu rugo cyane nk'uko mubyumva mu bintu byamutunguye hari ukuntu nyine kubona abantu b'iwabo bari b'iwacu muri afurika so cyangwa bene bigaterwa n'aho washikiye waho wageze kuko hari andi masiteti ugeramo ugasanga kubona umunyarwanda ni ikibazo gikomeye cyane umaze kuhagera rero tubwire mu bintu byagutonze ni ibiki byagutonze muri make ndavuga ngo ngiye nta bintu byinshi byantunze cyane kubera ko nagize imana nkakirwa n'abanyarwanda bene wacu bankunda ni nkaho n'ubundi nagiye muri famiye urumva rero ikintu cyantunze nda ni nko kugira gutangira nk'akazi ka mbere ibyo byo byarantunze kuko ntabwo nari menyereye nyine uburyo biba bikorwa yandikeka ibyo ngibyo byonyine byantunze ubintu bikunda gutunda abantu cyane harimo ururimi kuba abantu bahana uburyo bavuga n'amahanga ushobora kuba uzi icyongereza ariko wagera hano ugasanga abantu icyongereza bavuga nyine nticyumvikana wowe ntabwo byakugezeho ntabwo byabura ntabwo byabura kuko hari igihe ushaka nko kuvugisha tuvuge nk'aba black b'inaha african americans b'inaha ngaha urumva uburyo bavuga bitandukanye n'uburyo natwe tuba tuvuga icyongereza cyane urumva rero ni ibintu bitandukanye cyane none wakubwira ati tandwe ni iyihe diferense iri hagati yo muri amerika tubona ko muri kigali n'umujyi utuyemo
hano tuye ni ibihe binobonye muri imiji ibiri isanga bitandukanye ubizari mu modoka muri Kigali hari uburyo bwinshi uganira na mugenzi wawe ukajya kumusura ariko hano ntago apfa kujya ngo gusura umuntu yenda tuvuge muri Kigali ushaka kuza umuturanyi wa kuro yitwa ushobora kuba uzienda nta mugenzi wawe ahantu akora ariko ahangaha everyone mind his business or their business yeah everybody mind his own business nibyo usanga hano buri muntu wabimenye ibye buri muntu asaba kuza yirukanka cyane ibyo birumvikana kandi koko nuko yakora hano bakora cyane ndumva hano barakora cyane niyo mbubanza tuvuge urugero nko muri weekend urakora uri iwacu Kigali hano muri weekend ukajya kurya amafaranga wakoreye ariko hano urakora muri weekend ukumva nyine ugize imana ubona over time ukajya gukora kuko uba wumva utareka nyine kujya gukora amafaranga mbese hari amafaranga gutwara cyane ku buryo wibagirwa no kuryoshya kabisa uri muri Kigali waratemberaga warasohokaga se narasohokaga n'abashuti banjye hano wigeze hataraza indwara wigeze ubona umwanya gusohoka ugatembera nabikozeho nka kabiri ndabona nka kabiri wabonye diferense ari iyihe diferense hano barishimisha cyane boite zabo zitandukanye nizo muri Kigali wabonye totally different biratandukanye cyane biratandukanye ngira ikintu kimwe uvushaho kiratandukanye kabisa ngo cyagutunguye mbese nka hano kuba icya mbere hano batangira gusohoka hakiri kare bakanafunga kare kuko baba bazi ko bafite izindi gahunda bazakoresha umunsi ukurikiyeho Kigali ho nimba ari muri weekend mpaka mu gitondo mpaka mu gitondo niyo se umuntu ufite akazi uhamagane nko muri Kigali kandi yaraye aryoshya umugani ngo nyine agenda afite hangover mwabyumvise hano tuvuga ngo umuntu arasohoka akishimisha akagira amasaha agomba gutaha wakoze cyane nabyumvise rero ibintu bigiye bitandukanye hano abantu bakunda gusohoka muri Kigali na hano muri Amerika ni byose yabonye ibintu byose ari bimwe amategeko namwe kaite karame tugiye ku bintu byitwa ibyo kurya ngize ukuri ibyo kurya byaha mubi nta kintu cyagutunguye ugeze hano byarantunguye cyane kubera ko natangajwe no kubona ibyo by'iwacu numvaga nyine ko nzaza nkasajya nabona ibintu by'amapiza gusa amabaga ariko nageze muri store hano ahantu duhahira mbona hari ibintu byose ariko by'iwacu niyo mpamvu nishimye cyane kuko ntabwo nigeze ngize ikibazo cy'ibiryo byawe ibyo ni ukuri kubera ko iyo ugeze hano uba wumva ko tuzajya kurya ibyo by'iwanyu uba wumva ko uzajya urya nyine by'abanyamerika biri hano ndabyibuka ngengera hano nariye ibishyimbo birimo inyama birimo isukari numva birambihiye cyane ni bibiryo ariko koko iyo ugiye muri store hano ibi byose urabihabona icyo ushaka cyose urakihabona biba bihari mbese muri make ibyo kurya nta kibazo urateka hano mu rugo urateka none se ntabwo wibagiye ururimi rw'ikinyarwanda ra nubwo urimo uravuga abandi ngo bagiye hano njya mbona ngo icyo nziza bakakibagiye ariko ikinyarwanda bakakibagirwa bakavuga icyo kirimo ikinyarwanda kirimo icyongereza wowe ntabwo reka nduhe umunyarwanda wuzuye umunyarwanda akazi pe ikinyarwanda bakakibagirwa ntabwo nakibagirwa urakoze cyane ariko ndabona ugaragara nk'umwana ukiri mutoya cyane nk'hano biba byiza ugeze nk'hano ukajya mu ishuri ukiga kuko niwo mutungo mba mbona w'ingenzi hano wowe se ufite gahunda bigeze nanjye mfite gahunda vuba imana idushoje nyine twatangira urumva rero ushaka kwiga ibiki ndashaka kwiga hagati harimo ibintu bibiri ntabwo ndapesiza neza ariko harimo ibi bisivo cyangwa nasi urakoze cyane ushaka kwiga sivo cyangwa nasi ibyo ni ibintu byiza cyane hano ufite amafaranga akishoboye kandi tubwiye rero ugeze hano muri Amerika umaze kumenyera wari watangira gutwara actually sindatangira kuko coronavirus ari siza ntari najya gukora ikizamini ariko ntabwo aratangira gutwara ariko urimo urabipanga abenshi nabonye barabitinya cyane kubera ama highways aba ari hano ntabwo urasa yasenga ujya muri highway uba ubona biteye ubwoba se of course kubera speed batwaraho bitandukanye n'iyo wacu total wacu bashyiramo agakubita na speed ariko hano ho bafite speed nyine bihuta muri highway muri bihuta bitandukanye n'iwacu ya nibyo
kati nawe urafreshereze kwishimye ngiye none se hano hano sinzi ibyo bwe ntago mbize hano ushobora kubona hano wisukisha ushobora kubona nyine nk'ibyo akabaye ugiye muri salon mu Rwanda nahabira hari nyabira hari ako birahenze arahari birahenze cyane cyane ariko biri too expensive biri expensive yeah waduha nk'urugero tuvuge bera ho mu Rwanda ushobora gushyiraho imisatsi nk'iyi ngiyi na hano difference money ye biri birahenze cyane mu Rwanda tuvuge tujye ku Madrid kuko nge naje nsa Madrid a Madrid yeah yeah mu Rwanda yasuka kugira ngo ubashe kugira ku kuyekonomiza amafaranga niko nabivuga ya Madrid oh okay nge naje nyasutse rero kuko numvaga bizamfasha nyine byagufashije ariko ngeze hano no yeah that was so disgusting nyine nge nayise nyakuro ko numvaga nazi kuko biragoye kugira ngo uzabone umuntu ukuretusha nyine ongera ugarure refreshers zawe ya bituma usa nabi cyane murakoze cyane rero uri ni kayite sitiba turaganira kuri Bahati Talk Show urakoze ku kiganiro duhaye ya urakoze nawe kandi ugumye ube safe kuri gahunda ya guma mu rugo urakoze ujya ariko gukaraba intoki na sanitizer byose na 20 ya urakoze cyane kayite rero ni Bahati Kalisa hano kuri Precision TV.